Ariko papa, wari uzi ko ubu ngubu abantu basigaye bamfata nk'imana? Ajeje mwana wanjye, warasaze. Abantu basigaye bagufata nk'imana gute? Ubu usigaye ugenda mu nzira nawe ukibwira ko uri imana. None se papa, niba atari ibanga, kuki iyo ndi mu nzira ndimo ngenda ujya kumva ukumva abantu baravuze ngo "Mana yanjye we, ni wowe nanone"? Eee jori, nabyumvise, ariko jya ugabanya kwemera abantu, ntabwo uri imana. Ntabwo uri. None se papa, niba utabeshya, kubera iki buri munsi utwara ifoto yanjye mu gikapu cyawe iyo ugiye ku kazi? Nyine impamvu nyitwara, iyo muhuye n'ikibazo uko cyaba gikomeye kose, nkareba ku ifoto yawe, ako kanya icyo kibazo gihita kibura. Hey, papa, ntiwumva se? Njyewe ubundi abantu basigaye bamfata nk'imana, nawe usigaye ugendana ifoto yanjye mu gikapu cyawe kugira ngo nuhura n'ikibazo uko cyaba gikomeye kose mpite ngikemura. Cyane rwose. Nyine icyo nkora ni ukureba ku ifoto yawe, ubundi nkibaza nti "Ese ubundi ni ikihe kibazo cyaba gikomeye kuruta iki ngiki ndeba imbere yanjye?" Ako kanya nyine ibibazo byanjye bigahita bikemuka. Mucyo, ubu koko aya masaha wari ukiryamye? Ntabwo mbyumva. Asye, ariko se abasaza b'iki gihe mwebweho mwabaye muto? Jori, ugize ngo iki? Babarira papa. Erega Jojo, urabizi ndagukunda cyane mwana wanjye. Rero niyo mpamvu ngiye kuguha 50% byo muri ruriya ruganda rwanjye. Rero icyo ukwiye kujya ukora ni ukujya ubyuka buri munsi ukajya kwiga uko ibintu bikorwa. Papa, njyewe inganda rwose ntabwo nzikunda kuko urusaku rwaho ntabwo narwihanganira. Sawa nyine, ubwo nta kibazo, ubwo uzagenda nyine wicare mu biro, ubwo ujye ukontora gahunda zose uko zikorwa, sibyo? Papa, ama office nayo ndayanga cyane rwose kuko ibintu byo kwicara mu ntebe ngewe byarananiye. Ariko se Joriji mwana wanjye, kuki ugora? Naguhaye 1/2 cya ruriya ruganda rwanjye ngo none ntabwo ukunda inganda. None no kwicara muri office birakunaniye. Ubwo urumva ashaka ko ngukorera iki? Papa, urabizi ugiye kunkorera ni kimwe gusa, kiranoroshye cyane. Ngurira iyo migabane yanjye 50%, ubundi undeke nibere mu mahoro. Niko sha Jori, ndagushaka muri ofisi yanjye nonaha, gira vuba vuba kandi. Yego boss. Yego boss, naje. Niko sha Jori, kare nakubonye urimo uterana amagambo n'umukiriya, kandi iteka ryose nakubwiye ko ibyo umukiriya avuga biba ari ukuri. Yego boss, ibyo umukiriya avuga biba ari ukuri. Okay, none wambwira icyo mwarimo murajyayo impaka wowe n'urya mukiriya kare? Boss, burya rero yari arimo ambwira ngo boss wanjye ni ikigoryi, kandi koko ibyo umukiriya avuze biba ari ukuri. Niko sha Jori, uzi n'ikindi, ndakwirukanye, sinzongera kukubona muri resitora yanjye. Boss, ntushake kunkanga rero, nabura ababyeyi ariko sinabura umubosi.